Turabaramukije neza cyane bakunzi ba Dusabumuremyi Eric Official, mubwo mukomeze kugenda mudukurikira mu biganiro tugenda tubagezaho bigiye bitandukanye. Kuri uyu mugoroba nashaka ko tuganira ku kintu cyerekeye n'ibintu byo gukwa cyangwa ibintu by'inkwano. Ubundi inkwano ni iki? Inkwano ni uburyo umuntu yatangaga ishimwe kwa nyirabukwe mu rwego rwo kubashimira ko bareze umukobwa, bakamuha indangagaciro, bakamukuza, bakamuha uburyo bwo kugira ikinyabupfura n'uburyo agomba kwitwara neza, ku buryo umuntu w'umusore cyangwa wamubengutse amureba akavuga ati uyu mukobwa ni muzima, afite indangagaciro, ndabona n'uburyo yitwara, umwe mu bantu mbona nakizera cyangwa nakiringira, ku buryo bw'uko yambera umugore cyangwa se twaba twabana tugashakisha ubuzima, tukagumana, tukanabyarana, kubaka umuryango. Kera niko byajyaga bigenda. N'uyu munsi ibintu byo gukwa n'inkwano n'ubu biracyariho mu muco nyarwanda, ariko iyo urebye uburyo kera byajyaga bikorwamo ukareba n'uko uyu munsi bikorwa, ubona ko bitandukanye cyane. Impamvu mvuga ko bitandukanye ni iki? Kera iyo ugendeye ku mpamvu zatumaga umuntu ajya gukwa undi, buriya simvuze ngo kera ntihabagaho uburaya cyangwa se ngo abantu basambana, byabagaho pe, ariko nubwo kera byabagaho ntabwo byari byinshi nk'uko uyu munsi bimeze. Turi mu isi y'iterambere, turi mu isi yitwa ko wagira ngo iri mu muvuduko wihuse, ariko nubwo ibyo bintu bimeze bityo, abitwa ko bari muri iyo si aribo batwebwe cyangwa se generasiyo ziri ubu ngubu, tugenda tubona itandukaniro, kabone nubwo dushaka kugendera muri wa muco wa kera wo gukwa no gushaka kugendera muri style y'ibyakorwaga kera. Ni ukuvuga ngo umuco ni wa wundi, ariko twe abantu bakora bya bintu cyangwa abantu tugiye gukora ibyo bintu byo gukwa no kugira gute, byagenderwagaho kera ntabwo ari byo bikigenderwaho ubu. Ikindi kintu n'abantu uburyo bumvaga ibintu cyagiye bitandukanye n'iby'ubu. Reka twinjiremo neza mu kiganiro. Uburyo mvugamo ko bitandukanye n'ubu. Kera iyo wajyaga ujya gukwa ikintu cyerekeye n'abakobwa, biragoye ko kugeza aka kanya 90%, nta nubwo ari ukubeshya cyangwa se tuvuge nka 80%. Kera abakobwa benshi bashakwaga, wasangaga benshi ari amasugi, ku buryo banamukwaga ugasanga umukobwa murahuye n'umuntu ubona ukabona ntabwo ari umuntu usanzwe, yarabaye nk'agatebo, ku buryo ari abantu benshi bamugeze nk'akayunguruzo. Kugeza ubu aka kanya uyu munsi abakobwa cyangwa se bitwa ko bazaba abagore b'ejo hazaza b'abagabo runaka cyangwa bazaba shakwa n'abandi bagabo, biragoye kubona umukobwa ugeze imyaka 25 atararyamana n'umugabo. Sinzi ibintu nyamubyumva neza cyangwa se sinzi namubibona ko ari ukuri kuri uyu munsi. Kera abakobwa bose barwanyaga yuko ubwiza bwe bugomba kuba bushingiye ku muco, uburyo yitwara ndetse n'icyabupfura cye, n'uburyo yatwawemo neza n'umuryango ukamurera akamukoza. Uyu munsi umuntu ashakira ubwiza mu buryo bwinshi butandukanye, haba ari ukwambara, arambara iyo myenda, nta mukobwa ugishaka kwiteza ya myambaro minini, aba yambara ni bakeya. Buri mukobwa wese ararwanya kugira ngo yambare utuntu duto duto tugufi tugaragara, amurika amaguru meza, amurika izo ntege ziwe, amurike ayo mabere yiwe bagaragara, ikirenzeho kindi ashakisha uburyo bwose bushoboka, akora iyo bwabaga mu buryo bwo kugira ngo yereke abantu ko bakwiye kumureba, bagropinga attention cyangwa se bagasa nk'abitondera ko bamureba nyine nk'abakurure. Niba ari imyenda yine yambara utuntu ku buryo ubona abantu umubiri wose uba ubona. Ibyo bintu bigenda byerekana itandukaniro ryariho kera n'iry'ubu ngubu. Uretse no kuri abo ngabo, ababyeyi ba kera babaga ari abantu bashyigikiye ko imiryango igamije kubaka, cyangwa se umuhungu n'umukobwa biyemeje kuba barwubaka, bagomba kubashyigikira bagashyiramo ingufu. Kugeza ubu aka kanya ntabwo ariko ukuntu bikimeze. Nahoze ndeba post kare y'umwe mu batipe w'umunshuti wanjye, sinzi hari agastatus yashyizeho ngo nyirabukwe arimo aramubwira ngo ariko uko naguhaye umukobwa wanjye ngo mujye kubana, warampaye amafaranga y'igice, atandasigaye uzayanyongera ryari, uzayama ryari. Ibintu byatumye nibaza ikintu kimwe. Bino bintu by'ubukwe cyangwa se gusaba no gukwa, ibintu byamaze gusa nkaho bibucuruzi, aho umuntu umuryango ufitemo kwifuza mu umuntu yabaye nk'igicuruzwa. Waba umukobwa baramushakamo ibihambaye, deja ntakiri umuntu, batangiye kumubona nk'igicuruzwa ku buryo bw'uko bumva ko bagomba kumuryamo amafaranga menshi kugira ngo bamuhereze mugire umugore. Rimwe na rimwe ugasanga imiryango ntitaye kuvuga ngo turamuguhaye, ugiye kubaho umute, niba uri tuguce miliyoni mu miliyoni 2, aya mafaranga urayaduhereza, numara kuyaduhereza mwebwe muzabaho gute, muzatangira mutuzi. Haba ari ababyeyi b'ubu n'ababyeyi ba kera, ababyeyi b'ubu ntabwo bitaye ku nyungu z'abana no ko bazabaho mu nyuma mu buzima buzakurikira nyuma y'aho ngo mumaze kubana. Bose barashaka inyungu ku buryo yumva ko umwana we akwiye kuba agira gute, amubonamo ibihambaye.
Ibi rero bigeraho kwibaza ngo ese abantu twabaye ibicuruzwa ku buryo bw'uko bisigaye biba nko gukatuza umuntu akubwira ati 800 niyo nkwano uri bumuhereze cyangwa miliyoni ku buryo umubwira ngo ni 600 700. Ese umuntu bavuga ngo nta gaciro kagura umuntu. Ababyeyi baba bagishyigikiye ko ibintu byerekeye no kubana hagati y'abana niba bafitanye urukundo bumva ko bakwiye kubana bo bifuza kubana, ubwo abantu baba bakiri mu rukundo cyangwa ibintu byamaze kuba ikiguzi cyo kuvuga ngo uyu muntu mutunze gutya na gutya, umukobwa wanjye ntakwiye kubana runaka, ngomba kuzamuha umuntu n'uyu nguyu utanga ibi n'ibi ngibi. Iyo niyo si turimo uyu munsi, niko kuri k'uyu munsi kugaragara. Kwibaza ngo ababyeyi b'uyu munsi cyangwa se isi y'uyu munsi ko ishyize imbere imiri y'amafaranga cyane kuruta ibindi byose, umubyeyi atareba ngo umwana wanjye w'umukobwa akunda uyu muhungu cyangwa se umuhungu wanjye akunda uyu mukobwa. Umukobwa muraganira akaba arakubaje ati ariko ukora iki? Ubarizwa mu biki? Washobora kunyitaho? Ese uretse n'ibyo ngibyo, umuntu uhita wibaza umugani sinzi umuntu wahoze ndeba ejo ndabivuga ati ariko umuntu iyo yakomeje gutyo ako kazi kawe ubundi kajemo gate ku buryo ahita akagira ikintu agomba kubanza kumva ko level y'urwego rw'akazi ukora nabi ukorera nabi winjiza n'ibiki ku buryo avuga ati umuntu n'uyu nguyu. Kugeraho hari n'abantu usanga umuntu agiye gupretendinga abeshya umuntu amusezeranyije icyo atari cyo kugira ngo atamubura. Umukobwa wamukunze urifuza ko mukuretana kubera umushinga kubera umufiance, ejo ugasanga uri umukozi wo kuri banki ukamubeshya ko ukora kuri banki ukora muri gishe kandi ukora kuri banki ari wowe uri gukora pamo. Ibi bintu bigaragaza uburyo ibintu by'ubu ngubu byamaze gusa nko guta agaciro, haba ari ikinyabupfura cy'ubu ngubu, hamaze kuza ibintu by'uburinganire n'ubwuzuzanye. Byiza ko ari byiza nta nubwo dushyigikiye ko abagore cyangwa igitsina gore gipfukamirwa cyangwa se bakibuza uburenganzira bwabo, ariko nanone niba tugeze mu rwego rw'uko n'abagabo basigaye birirwa baburana ngo hari abagabo bakorerwa ihohoterwa bakabura uburyo babivuga bakabura aho bahera, ibintu byerekana ko ibintu byamaze gufata indi ntera ku buryo tuvuga ngo umugore hari n'abavuga ati umugabo ntacyo yambwira, sibyo? Ntacyo yambwira, ntawe yanje. Ugasanga umugore ati abagore twahawe ijambo. Iri jambo rimwe na rimwe nubwo warihawe ari byiza, ariko usanga nanone hari uburyo bw'uko rishobora kuba ripfukamira abagabo cyangwa se uburenganzira bw'abagabo nabo butakiriho. Umugore ugasanga aserereye n'umugabo, sinzi iyo video nize kuyireba, bamubwira ati nkoraho imbwa zikurya, nkoraho gusa. Ibi bintu nabyo biri mu bintu bigenda bitesha agaciro ibyerekeranye n'uburambe bw'ingo cyangwa uko zigumana. Ndetse uretse no kuba ababyeyi n'ibyo bintu byo kwanga gukwa cyangwa se waka umukobwa we, ubundi nibwira ko gukwa umuntu ari uburenganzira bw'umuntu, nta nubwo bikwiye kuba agahato. Niba ukunda umuntu ukabona wakora ibishoboka byose, wagerageza nta muntu ugushyiraho amafaranga ntarengwa, kuko ibyo si ibijumba muri kugura, si ibirayi muri gukatuza ngo nutabimera 500 bimera 400. Niba umuntu ari umuntu mwakundanye ari ibintu bishingiye ku mutima, wijya gukurusinga ibintu by'amafaranga ujya kubigiramo ibibazo hagati yo gutandukanya abantu bakundanye, kuko ufite kumushakira uwo mukobwa ukamushakira undi mugabo wundi adashaka cyangwa undi muhungu adashaka, ugasanga wica umuryango wishe n'umunezero. Kandi twabonye ko muri rino somo ry'ubuzima ibintu byinshi biruka ku bintu ukabashiduka ubuza umunezero wawe kubera ko wagiye gushaka n'ibintu ejo wanabigeramo ukabura amahoro. Ubuhemu ni ikintu kitoroshye, nubwo abantu benshi twibwira ngo ibintu n'ubutunzi isirwa imaranira n'abantu twirwa tugiraniramo nabi duteranya tugambanira abandi, ariko hari igihe ubona ubutunzi ukabura amahoro. Kandi baravuga ngo urugo rubi rurutwa n'iki, rurutwa na gereza. Ariko se none reka turebe niba ibyerekeranye n'ingo umubyeyi arinda kukubwira ngo umukobwa wanjye ageneye ku mpano nangahe impano niyi, ubundi umuntu agira igiciro. Niba umuntu mwakundanye umwiyumvamo nawe agukunda, ni gute imiryango y'uburetse ko ibintu byabaye ubucuruzi bitandukanye n'uko kera byabaga bimeze? Ni gute umuntu asa nk'ukatuza turampaye amafaranga nangahe? Ababyeyi b'ubu nabo ntibakigira impuhwe, basanga arakubwira ati nutayama gutya ntawe bishoboka, niba ari 800 nutayama ntacyo tuvugana. Uribaza ngo ababyeyi b'uyu munsi barareba ngo barebe ngo uwo mukobwa yongeye guharanira umunezero we byibura azabane n'umugabo akunze. Ese gashobora kuba mukunda ubwo bushobozi bw'ibyo 800 umwaka by'inkwano atabifite? Icyo gihe bavuze ngo uramumwima cyangwa ukavuga ngo ntabwo wabana. Nyamara uwo mukobwa ushobora kumwambura umuntu w'umunezero we ukajya kumuhatiriza gushaka undi ufite ubushobozi atamukunda. Iki kiri mu bibazo bituma ingo z'ubu zitagikomeye. Ikindi nacyo tureba, hari ikintu cy'uko abantu benshi muri kino gihe ntabwo bagifite amahoro mu mutima, ntabwo abantu batuza.
urabirebera haba ari mu ngo, zaba ari za gatanya, urebye haba ari ukuvuga ngo gukwa no gukora ubukwe, ni ibintu byamaze gufata indi ntera ku rwego rw'uko haba ari ukurambana kw'abantu. Nagiye mbona ubukwe ni bimwe mu bintu bitera stress abantu kabisa, nta gutuza, ni ibintu bihangayikisha cyane ndetse binatwara amafaranga menshi. Ugasanga hari n'igihe umuntu uba mukundana avuga ati njyewe ubukwe njyewe nkeneye ko ubukwe bugomba kugenda gutya, wavuga ati se mukobwa aho ukunda, niba nkeneye ko tubana, amafaranga ubona ari yatanze ninjiza makeya, njyewe nkeneye ko bigenda gutya, ntambaye ivara ngo nereke abantu agatimba ngaterekemo, nereke abantu ko nanjye muzi ubukwe, ntabwo amahoro birimo utanabikora bitandukanye. Ese ubwo ni urukundo akeneye kwereka abantu ko yambaye, umugabo yaje afite amafaranga, dukora ubukwe burenze, nanjye kino kirori bazakinyibukireho. Ese ibyo bintu byo urwo rukundo, ibi bintu naje gusanga ari amarushanwa ariho ubu, aho buri bantu haba ari abakobwa haba ari imiryango igerageza kugira ngo icyo cyubahiro ko yakigarurira ngo yereke abantu ko yakoze ibintu birenze. Ubonye ikintu ahantu umuntu akora imyaka yose agakora ashaka amafaranga arenga amamiliyoni n'amamiliyoni, ubukwe butamara n'amasaha 2-3, ukaba warya amafaranga ukoreye imyaka 5, ubukwe butwara amafaranga angahe? Barasare, barakwiyakira, barakwambara, bari imodoka, barabura kimwe cyose kigendera mu bukwe, haba ari ukurya, haba ari igiki, haba ari ukunywa, haba ari abaje bene wanyu, haba ari depanse zose z'ubukwe. Umuntu wiyaminiye ufite amafaranga, ayo mafaranga nangahe? Nta muntu n'umwe nigeze mbona ngo mbone ubukwe butamutesheje umutwe. Ese kuki tuyo gushakira amahoro n'umunezero ubundi mu kintu kitesha umutwe? Nzi neza ko n'abantu benshi bashaka kuba babengwa n'abakunzi babo, cyangwa umuntu mugakundana ko afite amafaranga yo gukora ubukwe, cyangwa se ngo namukwaye amafaranga menshi, cyangwa se utanga ibyo wabo bamukeneyemo, bikaba byabinzira batandukanye. Ese ubwo ni urukundo ruriho uyu munsi? Ese ibi bintu byerekana ko ari ibintu byo gukwa? Nabe wenda na kera buriya mu Barabu hari ibintu bagira nkunda by'uko bavuga ngo buriya abakobwa bo mu Barabu bari mu bantu baryamana nabo barasambana, ariko kuba basambana ntabwo ashobora gusambana ngo atume umugabo amwinjirira mu gitsina. Ibi bintu mbabwira ni ukuri, ntabwo ari ibintu by'amagambo nabikorewe bisaza. Uburyo bigendamo arwana kugira ngo niba agiye no kunabikora, kuko barabizi neza ko umukobwa utarisubiye atajya apfa kubona umugabo, arwana ko ashobora gukora ibyo akora akabikora mu buryo bw'uko babikorera ahantu hatari imyanya y'igitsina cyiwe. Ubwo arashaka uburyo niba rujya ajyemo muri ya myanya nk'iy'abatinganyi b'abagabo, ugaho mvuga murabumva muri abantu bakuru, ariko ibyo abikora kugira ngo aporoteje, kugira ngo batazamucishamo ijisho. Ariko twebwe ubwacu iyo urebye ibintu bihari uyu munsi, uwo mukobwa urwanira wumva ko ugiye kugira gute ushaka kugira umugore, arazindukira mu mageto y'abajama, arirwa mu nzu z'abajama. Niwe muntu wirirwa wikaraga, ugasanga yirirwa mu bintu umuntu utazi ibyo ari byo, kandi ubonga ejo cyangwa ejo bundi niwe ugiye kugira ngo kugira umugore. Ikindi buriya abantu ba kera ntabwo bajyaga ibintu byo kwiyoberanya nk'ibintu by'abantu b'ubu. Biragoye ko umuntu w'ubu ngubu yagukunda ngo agukunda uri wenyine. Naho igisuko kera abatabagaho babeshyaga, ariko igihe uko cyahindutse imyaka ikiruka twitwa ko tugiye mu iterambere, abantu bize ubucakura buhambaye. Ibi bintu bigenda bituma umuryango kuba wakomera ari bimwe mu bintu bigoye kugeza aka kanya. Ibi bintu byitwa ko ari ubukwe, gukwa umuntu kujya gute? Ubundi se gukwa umuntu kari ishimwe ugenera umubyeyi, ubundi agutegeka iry'umuha. Ishimwe nibwira ko ari amafaranga wo ufatwa bati umubyeyi ndagushimira wareze n'umukobwa wawe umuzina w'ufura kizima, nanjye ndamukunda mubonamo agaciro ku buryo namugira umugore. Ubwo byabaye risike nayifata, nubwo twakwemera tukaba turara hasi, ariko n'umukobwa wawe ndamukunda simubura. Ubundi agutegeka iby'umuha. Muri mu bucuruzi se, keretse niba avuga ko agurisha umwana wari nk'indaya. Ariko niba ari umuntu byitwa ko ari ibintu biri mu rukundo, nta giciro na kimwe kibaho. Niyo mpamvu buriya niba umuntu akunda undi udakwiye kwitambikamo. Ariko iyo urebye isi y'uyu munsi, biriya byo kuvuga ngo umukobwa yararezwe ngo ibiki ngo dukeneye inkwanizi n'iki, none se umuhungu w'umushatsi we ntiyarezwe? Umuhungu wize akaba yarize indangagaciro z'uko agomba kwiyubaha, akaba ari umuhungu wize indangagaciro akumva ko akwiye gushaka umugore adakwiye kwirirwa mu buraya no kwirirwa asambana heheta, ari umuhungu wize indangagaciro akamenya ko akwiye guhaguruka agashaka amafaranga akibeshaho, ndetse akagera ku rwego rw'uko yumva ko yatunga umugore bakabana bakabyara bakagira umuryango, bagafatanya inshingano z'ubuzima bagakora bakagira icyo bageraho.
akaba ari umwe mu bantu bafite ikinyabupfura agira ukuntu yitwara ku buryo bw'uko umukobwa wawe n'ubwo muhungu wavuga ngo ntashobotse ariko umukobwa wawe nawe ari impamvu bituma mukunda, akarinda kugera aho yemera kuba yabana nawe nuko bamubonamo yuko uwo muntu ari muzima. Uko biri kose nta mpamvu wanyumvisha ariko uwo muntu umukobwa warinda kwemera ko bajya kubana babona atari muzima cyangwa atamubereye, kuko atamubereye yamukatira akamureka. Ariko nanone ibaze ikintu cyo kuvuga ngo uwo muhungu urajya kumwifuzamo. Ababyeyi b'uyu munsi bafite ikintu cyo kwifuza mu bana babo. Niba ari ubutindi bwatwishe, niba ari inzara n'imibereho mibi twica ku buryo wumva ko umwana wawe niba ufite abakobwa babiri uvuga ati aba nzabakuraho miliyoni 2 n'undi bamumeme 2 utazayazana nzamushakira umukire wundi aba ariwe uzamutwara. Hari igihe wibaza ngo abana b'ubu uyu munsi cyangwa abakobwa cyangwa bageni b'ejo hazaza ababyeyi bamaze kubagira nk'ari ibicuruzwa ku buryo avuga ngo uyu mubitsemo imari ejo cyangwa ejo bundi bazaza bamuhure hano kandi bazampa amazima, bazampa amafaranga agaragara. Ese ubundi uwo mukobwa uvuga ngo kumukwa cyangwa gutanga ibyo ni itegeko ubundi nibwira ko guka umuntu ni uko ubushimira abamureze ababanye nawe ku buryo bw'uko batumye umubonamo indangagaciro n'ibyo ubona ukabona kuri wowe birakwiye ko umuntu ubona ko aho yaturutse abamureze abamubyaye bamugize umuntu nawe ubona ukabona ni umukobwa muzima utandukanye n'ibindi birara bindi by'abakobwa cyangwa se n'abandi ubona ukabona ni mwabana ukabona hari icyo umubonamo bituma wemera ko umuntu mwabana akakubera mama w'abana be. Niba ari ibyo ngibyo kwa ngo mukeneye iby'imirenga mu bana banyu, ubundi umuhungu we ntiwamukura. Niba umuhungu ahaguruka nawe akamenya ko agomba kwirwanaho akabaho, akaba atari igisambo, akaba ataniga abantu, ari umuntu ugira ikinyabupfura, ubundi uwo muhungu we ntiwashimira iwabo. Uretse ko ababyeyi b'abagore cyangwa b'igitsina gore umugani bikunda cyane. Uko ubona ukabona umukobwa wawe, ubundi impano uko umuntu ntabwo ari agahato, si n'itegeko tu. Ntabwo ari ikintu wajya guhata umuntu mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Uwo mukobwa wawe ukeneye ko wamukwa, uwo muhungu ugiye kumukwa. Umukobwa waba abona akabona akeneye ko amubera umugabo w'ejo hazaza bazabana bagafatanya mu buzima bujya gukurikiraho bajya gutangira indi shapitire y'ubuzima bwe. Uwo muhungu we iyo urebye iwabo wabashimira ko nabo bareze neza. Ese kuki kugeza aka kanya ibintu byerekeye no kwifuza mu bana cyangwa mu mwabyaye cyangwa se mu bana babyawe n'abantu ugasanga ibintu byabaye ubucuruzi cyane. Byibura niyaba ubwo kubakwa cyangwa gukora ubwo bukwe nk'uko mbona bisaza abantu byatangaga kuramba kw'ingo nk'uko kera byabaga bimeze. Ariko uyu munsi niho hantu hatakiri ukuramba kw'ingo, kwihangana ni gukeya, amakimbirane mu muryango yabaye menshi. Ubwo bukwe burabukoresha cyangwa ejo bundi ugasanga n'umuntu murashaka kubyariho abana si abawe, uzanye umuntu n'ikirara kumumenya biragoye. Ibi bintu hari igihe kera kwibaza ati ese ubundi amaherezo y'ibi bintu ni ayahe? Ibi bintu birashyira bigana he?